iyi ndirimbo ni nk'isengesho yumve ni yawe ni indirimbo ya 32 mu ndirimbo zo gushimisha Imana irimo amagambo meza yumve yose itangira iririmbwa iti mukiza mungeri mwiza uturinde twabana bawe iri joro tube hafi ngo turamuka amahoro mukiza mungeri mwiza uturinde twabana bawe iri joro utube hafi ngo turamuka amahoro wiri uturinze hose uturagiye nk'intama zawe kandi wadutunze neza nuko wumva ibyo dusaba wiri uturinze hose uturagiye intama zawe kandi wadutunze neza nuko wumva ibyo dusaba Yesu mungeri udukunda tubabarira ibyaha byacu rinda badukunda bose nyuma uzatugeze iwawe Yesu mungeri udukunda tubabarira ibyaha byacu rinda badukunda bose nyuma uzatugeze iwawe mukiza mungeri mwiza uturinde twabana bawe iri joro tube hafi ngo turamuka amahoro mukiza mungeri mwiza uturinde twabana bawe iri joro tuba hafi ngo turamuka amahoro wiri uturinze hose uturagiye nk'intama zawe kandi wadutunze neza nuko wumva ibyo dusaba wiri uturinze hose uturagiye nk'intama zawe kandi wadutunze neza nuko wumva ibyo dusaba Yesu mungeri udukunda tubabarira ibyaha byacu rinda badukunda bose nyuma uzatugeze iwawe Yesu mungeri udukunda tubabarira ibyaha byacu rinda badukunda bose nyuma uzatugeze iwawe Yesu mungeri udukunda tubabarira ibyaha byacu rinda badukunda bose nyuma uzatugeze iwawe Yesu mungeri udukunda tubabarira ibyaha byacu rinda badukunda bose nyuma uzatugeze iwawe Yesu mungeri udukunda tubabarira ibyaha byacu rinda badukunda bose nyuma uzatugeze iwawe Yesu mungeri udukunda tubabarira ibyaha byacu rinda badukunda bose nyuma uzatugeze iwawe Yesu mungeri udukunda tubabarira ibyaha byacu rinda badukunda bose nyuma uzatugeze iwawe.